Ubwo buhamya tuza kubagezaho bw'abantu nyine bari ku ibere ry'ingoma ya Habyarimana, ingoma abatarumvikanaga nayo ubu bitaga ingoma y'akazu. Ubwo buhamya tuza kubagezaho ni nk'ubwa Majoro B Emmanuel Neretse na Bwana Gaspard Musabyimana, barazwi cyane. Ndabwira Neretse uyu munsi ndamubwira yo ku gitiki, kandi Neretse azi ko ndamuzi kuva muri 70 nari mwengera ngo yansanze mu ishuri muri Ecole Normale Moyenne Byumba, twabanye nk'imyaka itatu ngira ngo aranzi nanjye ndamuzi, no muri SM twabanye nk'imyaka ijya kuba nk'iyo. Mu yandi magambo, ko rwose igitero cya FPR Inkotanyi cyerekanye neza ubwambure ubwambure. Majoro BM Neretse Emmanuel ati ikimbabaza nuko intambara igitangira muri 90 Inkotanyi zikimara gutera, uwitwa Musanga Mfura Sixber ikitso cyazo yabyinnye agasizora. Ati ikimbabaza nuko nyine atakani urumukwiye ngo yicwe icyo gihe nkuko bigenda mu bindi bihugu uko bakorera abagambanyi. Reka tubanzirize mbere bataratera ibyo bikorwa by'iterabwoba, nari maze kuvuga icyo byari bigamije, nuko kubwira abaturage bati nta mutekano mufite, kandi niba mutawufite nuko ubutegetsi buriho budashoboye, kandi niba budashoboye bugomba gusimburwa, nyamara twebwe twabubazanira cyangwa bakarega n'ubwo butegetsi bati dore ahubwo nibo babamereye nabi kandi barishinzwe kubabungabunga umutekano wanyu. Ni muri urwo rwego rero muri iyo myaka za 1989-1999 cyane cyane uwo yari Majoro Neretse Emmanuel kuri ya radio yita Igicuma. Ariko aya majwi yafashwe na Gaspard Musabyimana wa radio Inkingi. Ingabo zawe turagushyigikiye, mukomere turi kumwe, mukomere turi kumwe. Radio Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Turi kuwa mbere tariki ya 17 Gicurasi umwaka w'2020, tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro urugamba nyakuri rw'inzira bwoba FAR igice cya mbere. Ubundi mwari mumenyereye ibiganiro ku nyito gutsindwa kw'inzira bwoba XFAR bikomeje kutavugwaho rumwe. Kuri iyo nyito twari tumaze kubagezaho ibiganiro mu bice 13. Aha nakwibutsa ko igice cya mbere twakibagejeho tariki ya 6/2/2021, igice cya 13 ari nacyo gisoza kuri iyo nyito, tukaba twarakibagejeho tariki ya 21/4/2021. Muri kino gice cya mbere ku nyito nshya urugamba nyakuri rw'inzira bwoba FAR, turatangira twibutsa kandi tunashimangira ingingo z'ingenzi mwakurikiye muri ibyo biganiro 13 benshi cyane mwakunze. Ni izihe ngingo rero z'ingenzi twibanzeho muri ibyo biganiro 13? Twerekanye ko u Rwanda rutatewe urutunguwe nk'uko Perezida Habyarimana yihutiye kubibeshya tukimara guterwa na FPR Inkotanyi tariki ya 1/10/1990. Twerekanye ko ingabo z'igihugu FAR zaranzwe n'akajagari gakomeye mu buyobozi bwazo mu minsi ya mbere y'igitero. Twerekanye ubugome bwagiriwe elite y'abatutsi n'abahutu mu kiswe Nduga barimo n'abasirikare bakuru. Muri make rero twerekanye ko impamvu yo gutsindwa kw'inzira bwoba FAR ari imbere na mbere imiterere n'imikorere mibi y'ubuyobozi bwazo. Twerekana ko opposition bakomeje gutunga gatoki ari urwitwazo, dore ko iyo opposition yanemewe mu kwezi kwa 7/1991.
Bityo rero twavuguruje ibyari byarabeshwe mu biganiro bine byahise kuri radio inkingi guhera tariki ya 24 Mutarama 2021 aho bita imfubyi za Habyarimana bagerageje kugoreka amateka bagereka itsindwa ry'inzira bwo bafara ku mashyaka ataravugaga rumwe na Emerende Sederi ya Habyarimana. Nibutse amazina y'izo mfubyi zari kuri mikro y'imfubyi Gaspard Musabyimana iyo radio inkingi abanaba Joseph Bukeye, Professeur Aurier Uwizeyimana, Etienne Mutabazi. By'umwihariko abumvise ibyo biganiro ndabibutsa umwanzuro ugayitse wa Professeur Laurian Nizeyimana aho yatatinye kuvuga ko gutsindwa kw'inzira bwoba FAR byatewe na opposition. Twebwe rero kuri radishakwe muri ibyo bice 13 navuze mu kanya twabagejeho twashimangiye ko tutatewe dutunguwe ku buyobozi bw'inzira bwa FAR bwari bwikubiwe n'abatabishoboye bingundirizi zikomoka mu karere kamwe kurukiga ku bugome n'ubusambo byashyizwe ahabona n'igitero cya FPR Inkotanyi. Mu yandi magambo ko rwose igitero cya FPR Inkotanyi kerekanye neza ubwambure bw'ingabo z'igihugu bw'ubuyobozi bw'ingabo z'igihugu mu by'ukuri na politiki y'igihugu zose kuko nubwo bitavugwa guko ubutegetsi bw'u Rwanda icyo gihe bwari ubutegetsi bwa gisirikare. Twebwe kandi kubw'ibyo twifashishije ubuhamya bunyuranye ubwo bari baratotejwe n'ingoma ya Emerende Sederi nubwo bari kwibere ryayo nabwo rwose abari kwibere ryayo nabwo ubwo buhamya twaretse kubwifashisha kuko tureba hirya no hino dukoma ingasire n'urusyo. Mu gice cya mbere cy'ubuhamya aha twavuga by'umwihariko ubuhamya bwa Major Bam François Sabakunzi ubwa Samuel Haguma batotejwe n'ubutegetsi bwa Emerende Sederi yari yiganje mu buyobozi bw'inzira bwo bafara. Mu gice cya kabiri twavuga ubuhamya bwa Major Pierre Claver Karangwa igice cya kabiri hanga ndashaka kuvuga nyine ko cyari cyabari kwibere ry'iyo ngoma nabo rwose twafunguye mikoro. Mu gice cya kabiri twavuga ubuhamya bwa Major Pierre Claver Karangwa wari kwibere ryayo ry'iyo ngoma ya Habyarimana awose baba abatarumvikanaga iyo ngoma baba bari kwibere ryayo turabashimira kuko batumye impaka zifata intera ishimishije kubifuza kumenya ukuri. Twitwararitse muri ibyo biganiro byacu ubuhamya bunyuranye rwose mbisubiremo kugira ngo isesengura ribe isesengura ryimbitse ridashingiye ku bafite imibonere imwe gusa. Dushimire kandi n'abaduhaye ubuhamya tutarahitisha kuri radio yanyu. Uno munsi tugiye kwifashisha ubundi buhamya buturutse ku mpande nanone zinyuranye bushimangira ibyo twasesenguye nababwiye nyine kwerekana ko tutatewe dutunguwe kwerekana akajagari kari mu buyobozi bw'ingabo z'igihugu inzira bwoba FAR. Nkuko nshuti zaradishakaye muri wibone ubwo buhamya tugiye kubagezaho ntibwanyuze kuri radio ishako yacu bitatubuza nyine kujya gushaka aho bwanyuze hose bari bashyigikiye ingoma ya Habyarimana n'ubakivuga ibigwi rwose bagakabya bwaba ubwo batarakundaga iyo ngoma ya Habyarimana kubera ibibi yakoraga cyangwa yabakoreye. Abo bose rwose turabazana tukababaza kugira ngo abatwumva bihitiremo aho kuri kuri. Abo rero tugiye kubagezaho batanze ubuhamya twakuye hirya no hino aho bagiye butanga ni General Emmanuel Habyarimana ni Bwana Faustin Twagiramungu. Abo rero bazwiho kuba batarajyaga imbizi cyane n'iriya ngoma ya Habyarimana kuko bayigiriyemo ingorane, ariko nkuko twabivuze turi bujye gushaka n'abari ku ibere ryayo n'ubu ngubu ndetse bagikomeyeho. Abo rero navuga nka bita imfubyi za Habyarimana
ubwo buhamya tuza kubagezaho nyine ubwo izo mpfubye za Habyarimana ni nka majoro BM ubwo buhamya tuza kubagezaho bw'abantu nyine bari kwibererye ingoma ya Habyarimana ingoma abatarumvikanaga na yubo bitaga ingoma ya Kazu ubwo buhamya tuza kubagezaho ni nk'ubwa majoro BM Emmanuel Neretse na bwana Gaspar Musabyimana barazwi cyane Major BM Emmanuel Neretse na bwana Gaspar Musabyimana bakunze gukora mu bitangazamakuru binyuranye harimo radio inkingi nibindi n'izindi mbuga za internet aho usanga basakaza mu byukuri ubwiza bw'iriya ngoma ya Habyarimana bakanashyiraho ibinyoma byinshi cyane birimo nyine ibyatumye dukora bino biganiro tumaze kubagezaho mu bice 13 turaze kubagezaho kandi ubuhamya bw'undi muntu nawe wari muri iyo ngoma ya Kazu Albert Rukerantare ahangaha harimo bavuga bati mumugaruye kubera iki ko yatashye yagiye muri ngwino urebe ariko we na Major Emmanuel Neretse we yatashye nubwo yagarutse akaba wenda ari mu yindi misiyo tutazi ehe yariyo abo bose rero koko Rukerantare yari umuntu ukomeye ku kazu cyane no mu buhungiro yambaraga umudari wa Habyarimana ariko nkuko benshi mwabyumvise nyine yagiye mu Rwanda avuga ko ngo yageze kwibere yavuye kwibere rya Mende wari mu ibere kwibere rya FPDMI ariko rero nyine nkuko twanayivuze mu biganiro bishize abantu benshi binyura no mu itangazamakuru binyuranye na Major Emmanuel Neretse uwo nawe yaragiye yamaze kujya mu Rwanda inshuro ngo nk'ebyiri ariko yaragarutse akaba akomeje gusingiza ingoma ya Habyarimana umuntu akaba yakwibaza niba atari bimwe bita agent double ukora habiri ikiganiro mwagitegure nange Joseph Ngarambe hamwe na Sixbe Musanga Mfura nkaba nasaba Sixbe Musanga Mfura ni bari hanyumva gufata mikro noneho akabasuhuza bityo tugakomeza ikiganiro Sixbe Musanga Mfura rero rwose wasuhuza bari watwumva noneho tukabona tugatangira ikiganiro ndagusuhuje Joseph Ngarambe suhuje kandi nabumva radio yacu ndagira ngo nanasaba imbabazi abamaze iminsi batumva ibiganiro byacu kubera ko gutinda siko guhera twagarutse reka dutangire ikiganiro urugamba nyakuri rw'inzirabwoba fa igice cya mbere ibiganiro byacu 13 twise gutsindwa kw'inzirabwoba xfar bikomeje kutavugwaho rumwe muri ibyo biganiro twabonye ubutumwa budushimisha budushima nako n'ubutugaya bukoresheje ndetse bitutsi n'ibisebyo abadushimiye natwe rwose tubashimiye tubivanye ku mutima tunabizeza kuzakomeza gusesengura byimbitse kino kibazo gikomeye cy'imiyoborere mibi y'ingabo z'u Rwanda zari zarahindutse ingabo za Habyarimana aha rwose ndavuga ingabo za Habyarimana mu rwego rwo guhinyuza uwitwe Tienne Mutabazi wazihozemo ubakaba adatinya kubeshya ko ari FPR yadukanye kuvuga ko inzira bwo bafara bari ingabo z'igihugu batari ingabo za Habyarimana ibyo yabivugiye nko muri cya kiganiro namuvuzemo haruguru cyo kuri radio inkingi ikiganiro cyatangiye guhera tariki ya 24 Mutarama umwaka 2020 kikaba mu byukuri icyo cyatumye duhaguruka tugasubiza generali Habyarimana ingabo zawe turagushyigikiye generali Habyarimana ingabo zawe turagushyigikiye ukomere nkuko munabyumva muri ya ndirimbo ya Eta Majoro nyine yari yowe n'uwari wigize umuririmbyi ari we Serubuga Laurent iriya ndirimbo avuga ati ingabo ati Habyarimana mugabo w'ingabo zawe turagushyigikiye
turadunyuzamwo ako gapande k'iyo ndirimbo y'abari bayowe na Habyarimana na Serwuga bavuga bati Habyarimana mugabo mugaba w'ingabo ingabo zawe turagushyigikiye aha rero iyo ndirimbo twayishyiriyeho kugira ngo abantu nka Etienne Mutabazi bareke kubeshya zari ingabo z'umuntu kandi zaranabyerekanye kugira ngo Rwanda ruzagarukane umutekano urambye mu banyarwanda bose tugomba guharanira ko imitegekere y'ingabo ifata y'inzira bwoba fa nk'iciciro nk'iciro ry'imigani bityo rero bityo ubuyobozi nk'ubwo ngubwo bw'ingabo z'igihugu bukaba mbese bimwe abanyarwanda bita ngo harabaye ntibakabe abadututse nabo turabaganiriza ntabwo bose bateye kimwe naniretse nyine uri kwisonga naniretse uri kwisonga ntabwo turi bubakurikire mu nzira inuka ibanogeye y'ibitutsi n'ibisebyo ariko rero turafata umwanya wo gusobanura ahashobora kuba gusobanura abo bashobora kuba barayobeje bakayobwa n'ibinyoma n'ibiryo bitutsi turarushaho rero gusobanura rwose nicyo twahagurikiye tuzajya dusobanura ibitutsi n'ibisebyo byagaragaye by'umwihariko kuri Neretse Emmanuel ukunze kwandika yiyise Zac Biampa uyu akaba yarahoze ari major BM yaranigeze gutegeka ikigo cya gipolisi ikigo cya police militaire nako ikigo cya police militaire gishinzwe iyubahirizwa ry'amategeko na discipline mu gisirikare no muri gendarmerie ikigo cyari gikomeye mu byukuri kiba gifite inshingano ikomeye ariko muri imvugo impumvugo z'inyandagazi atwandikaho buri wese arumva nyine wari ushinzwe ikigo nk'icyo ngicyo anibaza ukuntu nyine ibintu tuvuga ari ukuri yasanga rwose ari ukuri kuko ingabo z'igihugu zari zitegetswe nabi zitegetswe n'abatabishoboye badafite rwose ibyangombwa byose byo kuba umuntu wundi yawe muyobozi umuco wo gutukana kubeshyira kwiba guhutaza no gutera ubwoba uburere bukeya ni byarangaga rwose abantu nkaneretse byamurangaga akiri kuri ubwo buyobozi bukomeye yakeshaga kuba mu by'ukuri umunyakazu twabibonye mu buhamya bwa Major Bamusaba Kunzi ariko turi bigarukeho bigaragarire no mu bundi buhamya twakuye hirya no hino by'umwihariko nk'ubuhamya bwa General Emmanuel Habyarimana kubera ko tudatinya n'abadutuka cyangwa abadusebya reka dutangire Sixbert Musangamfura adusomera zimwe mu nyandiko Emmanuel Neretse yakwije ku mbuga nyinshi za internet yibanda ku gutukana gutera ubwoba no gusebya abayobozi ba radio ishakwe radio ushaka ubwayo kimwe n'abatumirwa bayo batavuga rumwe na MNDCD urakoze cyane Joseph Ngarambe koko ubuhamya bwa Neretse Emmanuel Major Neretse Emmanuel ni byiza ko tubugeza ku batwumva cyane cyane ko nk'uko twabimenyereje abatwumva amajwi yose turayatambutsa ntawe tuniganye ijambo Neretse twamutumiye ku mugaragaro kugira ngo ibyo yajyaga anenga mu biganiro byacu aza bivuge abivuge rwose ku buryo ijwi rye rirangurure abakurikira ibyo biganiro avuga ko ngo turiho turoga nibura aze abarugore ntabwo yemeye kuza kuri radio yacu ariko yaratwandikiye atubwira n'impamvu atemeye kuza kuri radio yacu ubwo yaramaze iminsi yandika kuri YouTube akandika mbese ku biganiro twatambukije noneho akandika nyina avuga ati atugaya cyane cyane ibyo nabonye ni bitutsi byinshi cyane hari nkaho yavuze rwose ati aravuga ati ni wewe nyina utazi ko musanga imfura yari umuheza nguni mubi umunyagikongoro wangaga abo yita bakiga urunuka atanazi abari cyangwa ngo amenye aho urwo rukiga ruva rukagera inyenzi inkotanyi ziteye muri 90 yarabyinnye arasara ngo zije kubakiza abakiga
nguko uko musanga mfura yakotanye kurusha inyenzi ubwazo ngo zikunde zifata igihugu zimukize abakiga. Niba kandi uyu wanditse ari musanga mfura ubwe wivuga imyato, ibyo birumvikana. Kubona kuva muri 91 yarakoze ibintu byagombaga kumwicisha abanje gushiririzwa, ahubwo akaba ari intwari yagambaniraga zapfuye, ntacyo mubuza kuryongora nyuma y'imyaka 30. Tekereza umuntu wiyitaga umunyamakuru ariko wabonaga ubutumwa message militaire, abayoboraga imitwe y'ingabo babaga boherereje inzego zibakuriye agashyira mu dukubo MINADEF na Itamajor, bavuga umwuka uri mu basirikari bategeka nk'uko bisanzwe kandi bikorwa hose. Gusa izo message zigomba kuba ari ibanga cyangwa ibanga rikomeye, secret ou très secret. Nyamara musanga mfura yazibonaga na mbere yuko abazigenewe bazibona, agahita azitangaza mu isibo ye, akaba arimo bakaba ariho bazisoma. Aha ngo arumvisha aba ofisiye b'abakiga kandi arakorera amanota mu nkotanyi, atangaza uko abo zirwana nabo bahanahana amakuru. Ibyo iyo bikozwe ahandi mu kindi gihugu kandi mu ntambara, umunyamakuru nk'uwo arafatwa, ariko mbere yo kumurangiza bakabanza bakamushiririza ngo avuge abamuha izo message secret, ni ukuvuga ngo za source muri MINADEF no muri Etat Major. Ariko we aho kugira ngo akanirwe urumukwiye kubera ubwo bugambanyi no kuneka ingabo mu ntambara yaragororewe, yabuzwa n'iki ubu kuryongora? Nguwo nyine neretse ibi yabyanditse, hashize nk'ibyumweru birabitwandikiye, nabishyize ku rubuga rwacu. Ariko ibaruwa neretse yanditse tugira ngo tugarukeho, ni ibaruwa nanone avuga kuri mugenzi wacu Ngarambe, ariko namusanga mfura ntamwibagiwe. Ati Ngarambe, abakoshya ni abantu bakiri bazima bemera kuvugira ku gicuma cyanyu ngo ni radio ishaka. Twibutse ko muri ibi byateye by'amaradiyo kuri interineti abitwa Barumunga, mu magambo ahirinye ava kuri Rudasingwa musanga mfura Ngarambe, nabo bashyizeho radio bahaye izina ry'agashyaka kabo kitwa Ishakwe. Nk'uko ako gashyaka katagira abayoboke gashobora gukoraniriza kongere yako muri kabine telefonike, ibyo yabishyize mu dukubo. Iyo radio nayo abayumva cyangwa bamara kuyumva bakazongera ni mbarwa. Ni mu rwego rwo gushakisha icyo bita audible, babiri muri Barumunga babonye nta kundi bagenza uretse gushaka abantu b'intege nke cyangwa abarwayi bo mu mutwe ngo ibahe ijambo kuri ako ka radio, maze binigure biruhutsa intimba baba bafite. Ntibashatse kure kuko hari umurwayi wo mu mutwe babonye uhora akeneye kubeshya no guhimba ngo ibitanda mpaka kugira ngo abeho kuko biri mu burwayi bwe. Joseph Ngarambe na Sixbert Musanga Mfura rero basanze basaki, maze si ugukoresha uwo murwayi barasizora ku buryo byakwitwa kwica urubozo uwo munyantege nke, agashyira mu dukubo ngo ni acharnement thérapeutique. Barareka akivovota mu burwayi bwe ko ngo muri 90 ari igihangange ku buryo Etat Major yabuze uko imwikiza igakoresha uburyo bwose ariko akayinanira. Nyamara ntabwo aziko n'umupolisi wa komini yo hasi yashoboraga kumurangiza nka wa munsi ku ya gatatu ukwakira 1990 ubwo yakoreshaga mitingi mu isoko ry'i Kabarondo avuga ko inkotanyi zagifashe ngo bahunge. Etat Major yari ifite imitwe y'ingabo yaha amategeko ngo ikinsure iyo mbwa byayinaniye gute? Ngo kuko ntabwo nirwo mbuga iryo zina ry'uwo muntu nyine ariho atuka, kuko ntabwo ari muri iki kiganiro uyu munsi, ngo kuko ngo uwo muntu ngo ari igihangange, ibyo Ngarambe na Musanga Mfura bakabihitisha ku gicuma cyabo bemeza ko ari ihame. None bigeze aho Yozefu ahereye kuri ayo matagaragasi y'uwo murwayi yibarisha ubusa ngo mbese abapeye mu bari muri sikorute yasaba kunzi ku itariki 2 z'ukwa 10 1990
baba barapfuye bataragaruka mu kigo cyabo babazwa nde. Kubaza ikibazo nk'iki byerekana ubucucu cyangwa agasuzuguro kabo ukibaza bikabije. Joseph Ngarambe yirengagiza ko mu byo sabakunzi yagombaga kubazwa akanaryozwa yatabwaga muri yombi harimo n'abasirikare yicishije agemuriye inyenzi amasasu yaragenewe refar ariko ntiyigera avuga ko aho kugira ngo abibazwe anabiryozwe yafungujwe muri 92 n'abanyapolitiki bakoreraga inkotanye imbere mu gihugu bakamuhemba kujya gucunga umutungo za miliyoni z'amadolari wa muramu we wari ufite SGP ngo ni ikigo cyacuruzaga peteroli mu Rwanda mu gutanga amafaranga ngo muri FPR ngo igure ibikoresho by'intambara n'ibindi yitwikire kwiga mu Bubiligi mu gihe abandi ba ofisi b'ibyitso cyangwa binjiye mu nkotanyi igihe kimwe nawe bahembwe kugaruka mu ngabo bazamuwe mu ntera. Ndakomeza nibutsa nyine abatwumva ko ndiho ndavuga ubutumwa bwa Major BM Neretse Emmanuel asubiza ku biganiro dukora kuri Radio Shark. Agakomeza nyine avuga ngo ibigwi by'umuntu nyine ituma urwayi ngo byose Joseph Ngarambe abigira umusingi w'ikiganiro ku gicumbi cye Radio Shark kugira ngo ajijishe azisibiranya yibagiza ko ari umwicanyi kabombo kandi ku bwicanyi bwe buzwi cyane dore ko ubumwe yabwiyemereye abyigamba ngo nkibutare muri gashyantare 93 niwe wari uyoboye igitero cy'abakombozi insoresore za peace zari zaravuye mu myitozo ya gisirikare ku murini muri FPR babonye amategeko ya Karenzi Karake bagiye kwica urw'agashinyaguro bwana Martin Bucyana ancien ministre akaba yari perezida w'ishyaka rya CD yaravuye wabi cyangugu asubiye ku kazi ke i Kigali Ngarambe yarabyiyemereye. Ako nawe kuge nongeyeho ubwo Ngarambe araza kugira icyo amusubiza kuri ibi ngibi. Ndakomeza rero nyandiko ya Neretse avuga ngo ahagereye mu Burayi mu Faransa nyuma y'imyaka 10 akoreye FPR ntimuhe umwanya yifuza. Joseph Ngarambe yongeye gucura inkumbi nanone yirengeje ancien ministre Juvenal Uwiningiyimana yaratuye i Bruxelles ariko igihe banketeri ba TPR ubwo n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha ngo igihe banketeri ba TPR bamutongozaga ngo azemere gushinja bamwe mu bafungiye Arusha yahuriraga nabo irire mu France ngo ni mu 1980 uvuye i Bruxelles kwa Joseph Ngarambe bamaze kunaniranwa kuko yanze kubeshyira abantu nanone ni kwa Joseph Ngarambe bamutumijeho ngo ntiyigeze agaruka iwe ahubwo umurambo we wabonetse mu mugezi muhimbano ngo canal unyura mu mujyi wa Bruxelles. Ibyo byaha bya Joseph ntibirasaza niyo kandi byasaza abiciwe ntibazibagirwa kandi bazi uwabiciye. Akandi gashya Joseph Ngarambe yadukanye kugira ngo acicekeshe ababa bamubeshyuza ni ukuvuga ngo abo baba barigeze kujya mu Rwanda nyuma ya 1994. Aha yibwira ko hari abatazi ko inkotanyi zikimara gufata igihugu muri 1994 Ngarambe yahise azisanga ku by'intsinzi akamara imyaka irenga 5 azihehera ngo nibura zizamwibuka zimuhembe zimugire ngo za ministre de finance w'economy atazi ko hari bene wabo bamurushije gukotana batanga amabanga n'amafaranga nk'abarugenerinda nabo bashaka imyanya. Kuba yari umukuru w'abakombozi batorejwe kwica ku murindi na FPR ntibyari bihagije ngo kandi icyo gihe muri iyo myaka i Kigali niko yakoreshwaga ngo adoda amadosiye yo gucisha imitwe inzirakarengane z'iwabi butari inkotanyi zamutamikaga nka Kambanda Jean famille Nyiramasuko Joseph Kanyabashi Colonel Ntiziryayo Alphonse Elinda Yambaje Sylvain Nsabimana n'abandi. FPR yanamwohereje gukorera Arusha ngo afashe procureur kubonera ibyaha bamwe mu bo yitaga abakiga bamurushaga ubwenge nka Ferdinand Nahimana cyangwa Jean Bosco Barayagwiza. Ahagire mu Bufaransa naho ntiyahagaritse ahubwo yakomeje guhiga abo FPR mutungiye agatoki ikamubwira n'abo agomba gufatanya nabo mu guhiga abahutu agashyira mu dukubo nyine Professeur Gishawa ngo bandika amateshwa.
ngubwo iyo ngarambe utinyuka kuvuga ngo yamenye ko umuntu kanaka yaba yarakandagije ikirenge mu Rwanda ku mpamvu wenda zibwite atagombye kwamagana ibyo barumunga barimo. Singaruka kubirebana nimero ya kabiri muri barumunga n'ibigwi bye mu nkotanyi mbere na nyuma ya 94 ariko nawe nicyo kimwe ngo akabayicwende ntikoga. Ngiyo inyandiko ya majoro BM Neretse Emmanuel yanahitije no kuri za forumu nyinshi ariko aza no kuyoherereza nyine ngarambe nanjye aza kuyinyoherereza ngo kugira ngo nyine tumenye ibitekerezo bye ku biganiro byacu ngira ngo abateze amatwi iyi nyandiko murumva nta nugiye nigeze mbona Neretse ariho abeshyuza ibiganiro twatanze ngo abeshyuze ubuhamya ubunubu bwagiye butangwa n'abatanga buhamya banyuranye cyangwa nibyo natwe twavuze ahubwo icyo Neretse ashyira imbere nuko ni ibitutsi bya gishumba bikaba bigaragaza mu byukuri n'ibisebyo no kubeshya gusebanya kubeshya no guhimbahimba kandi ibintu bihanirwa mu byukuri n'amategeko ntazi ko ari mu Burayi umuntu yanamukurikirana ugasanga nyine aravuga ibintu nk'ibyo ngibyo we aho kugira ngo ibyo twavuze agira icyo abivugaho ahubwo akihata abantu abandagaza abatuka uko ashaka abahimbahimbira ibyaha kugira ngo hari n'abarebe ko yabasiga amaraso nk'uko mu biganiro twatambukije hari henshi twagiye tugaragaza ko Neretse yagize uruhare mu kwica no kwicisha abasirikare yarayoboye bamwe mu basirikare yarayoboye ndetse n'abandi tuzagenda tuvugaho mu bihe no kubiba no kwambura tuza kubibona. Nagira ngo yenda Joseph Ngarambe uwe agira icyo uvuga kuri ubuhamya bwa Neretse hanyuma ubundi dukomeze ikiganiro cyacu. Urakoze cyane Sixbel urambajije ugira uti niki wasubiza izo nyandiko za Emmanuel Neretse. Mu kumusubiza mu by'ukuri ubwanjye ntabwo numva ibyo kumubwira ari byinshi kuko imvugo nyandagazi nkiriya kuyiha agaciro kanini cyane ugenda usubiramo ingingo ku yindi mu byo yavuze kwaba rwose ari kujya mu nzira imeze nk'iyi mbese ngiye rero kugerageza gusubiza amagambo makeya nibanda kuri za fe ku bintu bifatika bigaragaza imiterere y'abantu hawe bari bakomeye cyane mu buyobozi bw'ingabo z'inzira bwoba FAR ibyatumye nyine zirohama kuko nta kuntu rwose zitari kurohama. Mbere na mbere ariko reka nibutse Neretse ko kunuka kumbeshyira ko ibyo ari icyaha ubundi gihanwa n'amategeko nka biriya byo kungerekaho ko nishe abantu ntigeze mpura nabo mu buzima bwanjye nka bari yavuga ba Martin Bucyana muri Sederi cyangwa se Juvenal Uwingiyimana wo mu kazu. Ibinyoma nk'ibyo ngibyo bisebye umuntu w'umugerekaho icyaha atakoze ni ibintu byahimbwe ubundi n'imfubyi ya Habyarimana yitwa Eugene Shimamungu ituye hanirire iranabyandikisha mu gitabo cya Pierre Payan n'ahandi. Ariko rero uwo Eugene Shimamungu namushyikirije polisi ndamurega polisi iramutumiza imuhata ibibazo aratitira ubu sinzi ko yakongera kukinisha kubeshya ibyo bintu kuko byaba ari na recidive ubu subira cyaha ibyo bita mu kinyarwanda usubira cyaha. Naneretse rero mubwire ko ashatse yakwitonda kuko aho mu Bubiligi atuye hari ubutabera ntabwo hakora nk'uko we n'agatsiko k'ingoma ya Habyarimana bakoraga mu Rwanda bakoresha igitugu bakoresha amahano ibyabaye kuri François Major Bam François Sabakunzi by'agahomamunwa bikaba byarabigaragaje kimwe n'ibyo ubundi buhamya nka buriya bwa ba Samuel Haguma n'abandi tuzashyiraho bubigaragaza.
Reka rero jyewe nsubize nibanda kuri fe, musubize rwose nibanda kuri fe, ibimenyetso byerekana ko ubutegetsi bw'inzira bw'abafar bwari budashoboye, duhereye kuri Emmanuel Ntsibunguwo wari mu mwanya ukomeye atari ashoboye. Nagira ngo rero Sixberry gisubizo cya mbere ngiye guhaneretse mpere ku byo namubwiye tariki ya 22 Werurwe umwaka w'2021 icyo gisubizo cyanditse nkaba nakinyujije ku rukuta rwanjye rwa Facebook no ku rubuga rwa Yahoo duhuriyeho rwitwa Rwanda Forum. Urwo rubuga akaba ari narwo akunze ku shyiraho ibintu nyine biteye ubwoba birimo ibyo ngibyo yanyanditseho. Muri iyo nyandiko yo ku itariki ya 22 Werurwe 2021 natangiye mubwira nti komera neretse, mbanze ngushimira ko noneho wanditse mu Kinyarwanda gipfa gusomeka, ubundi nari mu nzira zo kukubaza impamvu uvunika cyane wandika Igifaransa mu gusubiza ibiganiro biteguye mu Kinyarwanda. Gusa rero inyandiko zawe zaba mu Gifaransa zaba mu Kinyarwanda ntabwo zihisha ubuswa gutangaje mu by'ukuri ntari narigeze ngutekerezaho. Ni ukuri rwose hari aho ngera ngaturagara ngaseka, dore ko akabingo gaseko nk'akeza, indondogozi z'ibirondwe ziragwira. Harya ngo turabaswa bavugira kuri radio idafitiye abayumva? Icyabo bweshya batazatinda kubona nuko kuva twakora biriya biganiro haba ba ofisiye FAR n'abandi bantu banyuranye badahwema kutwandikira bashima cyane ubuhamya bwa Major Bamusa Bakunzi François, bashima uburyo twayoboye ibiganiro banatubwira ko nabo biteguye gutanga ubwa ubuhamya. Nk'uno munsi rwose mu masaa sita hari uwo mwahoze musangiye umwuga bigaragara ko utari ukwiye wowe, uwo umuntu yanyibukije ubuswa bwawe bwatumye MINADEF Minisitiri wari ushinzwe ingabo z'igihugu James Kwizera Gasana akuvana mu buyobozi bwa Kankami n'ubwa polisi militaire. Uwo mugabo rero yagize ati ntangazwa niyo uriya muswa neretse asobanura uko igisirikare cyakoraga nkaho nta muntu kiriho wibuka telegram yohereje muri za unité za FAR. Ati iyo telegram neretse ati iyo telegram neretse uwo yohereje atabifitiye ububasha nsubiremo ati iyo telegram neretse uwo yayohereje atabifitiye ububasha kuko yari umuyobozi wa unité usanzwe. Ati iyo telegram yakanguriraga ibigo byose bya FAR kwifatanya n'icyo kigo yarayoboje ubuswa, ubusambo n'ubugome ngo byamagane icyemezo cyo gusubiza mu gisirikare ba ofisiye bari bararenganijwe n'akazu kari karamutumbagije ku giti akiri ofisiye mutoya, ofisiye subalterne. Uwo muntu ati kandi yanaruhiye ubusa kuko induru ye itabujije gusubiza uburenganzira bwawo abo ba ofisiye bari bagwiriyemo n'abamurusha amapeti n'ubushobozi. Uwo mutangabuhamya yambwiye kandi ko iyo nduru yawe neretse itanabujije abarenganye kurenganurwa, iyo nduru yawe yagukururiye n'ibihano. Ngo hakuye rwose imbwa yiruka, dore ko ngo ministre ushinzwe ingabo z'igihugu James Kwizera Gasana yahise abona ko ujojoba amafuti n'urwango ategeka General Nsabimana Deogratias kukuvana ku mwanya wari warashyizweho na ba Serubuga ukomeje no kubera umuja uno munsi. Mu mirongo ikurikira iyo nyandiko yangira komeza nyine ngira nti mu mirongo ikurikira ndibuza niyo telegramu yerekana ko ubugoryi bwawe atari ubwa none. Aha rwose mumbabare kuba nakoresha iryo jambo ubugoryi kuko ni ukuri kuzima. Muri abo basirikare bakuru barenganuwe
bigatera ibisazi akazu kakakosha wowe neretse gukora ishyano harimo abasinyi baruwa ya Amikari Byumba bakurikira Lieutenant Colonel BM Nkuriye Kubona Anselme Major Nyampame Evariste Major BM Mutambuka Gaspar Commandant Butare Godefroy Commandant BM Habyarimana Emmanuel uyu ngusi gari general aho nige wibyibukije Capitaine Hitimana Pierre Canisius Lieutenant Bizimana Evariste urutonde rwa basirikare urusanga no mu gitabo cyanditswe na James Kwizera Gasana igitabo yise Rwanda du parti état à l'état garnison ubisanga ku mapaje y'158 159 n'163 mu bandi basirikare barenganuwe icyo gitabo kivugamo kandi Lieutenant Colonel Ndibwami Deogratias Major Mathias Avugwintore Major Bam Sabakunzi François warokotse ubwicanyi bwanyu mbyibutse warokotse ubwicanyi bwanyu ibyo ukomeje kugaragaza ko byagushegeshe ahasi nirengagije ko abo mwafunze bose bari bategerejwe n'urupfu nk'uko byagendekeye abafunzwe nyuma ya coup d'état yo mu 1973 Mubarenganuwe kandi harimo na Major Mugabo Emmanuel, Komanda Murindahabiri Gaspar na Lieutenant Mukurarinda. Abo bose bararenganuwe rero. Nkiri kuri bano basirikare bari bararenganijwe n'akazu bagakizwa hanini n'umuzo w'amashyaka menshi ukomeje kumvumira kugahera sinabura kwibaza impamvu ukunze kubifashwamo na Victor Butare ubundi yitwikiriye pseudonyme Marc Matabaro gose biracyangura kumva ukuntu uwo mwene komanda Butare Godefroy agufasha guhishira amahano ya Emile Ndesedere akoresheje ikinyamakuru cye de Rwanda sinzi niba rwose ibyo ngibyo bitaterwa na syndrome de Stockholm nibyo nibaza kure mapaje 158 159 163 James Kwizera Gasana arasobanura ko abo bana b'igihugu barenganijwe n'akazu yita OTP officier originaire du terroir présidentiel niba nibuka neza akazu kari karagutumbagije wowe neretse aho ushobora kwiba kwica no gukora ubundi bugome James Kwizera Gasana akavuga ukuntu ubwe uwe ubwe nka ministre ushinzwe ingabo z'igihugu yibwire Perezida Habyarimana ko mu kwirukana cyangwa kwigizayo abo basirikare twavuze haruguru yabikoze ku buryo bunyuranije n'amategeko ibyo umuntu yafata nko kurega kigere kuri Rwabugiri kuko nyine Habyarimana yabaga ari we wabikoze nyine Mu gusobanura akarengane ka buri wese James Kwizera Gasana aratunga gatoki agatsiko k'abanyakazu OTP kari OTP nako OTP kuko inyandiko iri mu gifaransa kari kararangajwe imbere na Colonel Serubugarora soma mbike wa Perezida Habyarimana James Kwizera Gasana agera nko kuri Mutambuka ngo wafunzwe tariki ya 2 kwakira 1999 akazu OTP kagamije kumwitwaza kumugira bouc émissaire ngo gahishira uruhare rwako kazu mu kavuyo karanze ubuyobozi bwa FAR igihugu kimaze guterwa na FPR inkotanyi James Gasana nyine ako kajagari nyine ngo bafunze Mutambuka mu rwego rwo guhishira ako kajagari bisomye nabi ako kajagari ngo kagaragaye igihugu kimaze guterwa na FPR inkotanyi inyandiko yanjye ikomeza igira iti James Kwizera Gasana ati Perezida Habyarimana wari icyo gihe ministre w'ingabo na chef d'état major yigira ubwe kuri radio y'igihugu amurega kuba yarakoreye umwanzi yangiza uburyo bwo gutumanaho bwa gisirikare hakoreshejwe radio ngibyo byo Habyarimana yashinje abeshyira
Major Mutambuka twaramwumvise nibutse ahangaha mpagari nibutse abari watwumva yuko nasaba kunze nyine yamukomoje uko muri ako kagambane kari gaturutse hejuru bahuriye aho ngaho muri presidence nyine babafunze babamereye n'abara ofisi bakuru bakomeye bagombye ubundi kuba bari ku rugamba baruyoboye kuko bari bafite ubushobozi ariko nyine bashaka kubagira za bouc émissaire ibitambo byo kugira ngo nyine baheshe akajagari bari barimo n'amahano batari barahwemye gukora amahano nyine yaragaragajwe n'icyo gitero cy'inkotanyi bari bazi neza ariko bakabeshya yuko ngo batunguwe nkomeza inyandiko yanjye nyine nandikiye neretse ngira nti James Kwizera Gasana yanzura avuga ko mu by'ukuri Mutambuka yaziraga kuba yaraza amabanga akomeye yateraga ubwoba Habyarimana ubwe n'abakoloneli bari bamwungirije mu buyobozi bwa FAR kubera ko Mutambuka yari yarakoze igihe kirekire mu iperereza rya gisirikare G2 ati Mutambuka yaraza amadosiye menshi akaze harimwirebana n'iraswa rya koloneli Mayuya Stanislas. James Kwizera Gasana agera kuri Major bamusaba kunze akagira ati yari yararezwe icyaha cy'ubugambanyi bamuhimbira kuba yaratumye bafara barasana hagati yabo ikiri ukuri nuko yari afite icyo yapfuye n'uwari uzwi nka kapitene Simbikangwa mu gihe yari ashinzwe abakozi ba MINADEF uwo saba kunze mugerore yarashinzwe abakozi ba MINADEF saba kunze yanze gufasha uwo Simbikangwa kwiba isanduku y'ubwiteganyirize bw'abakozi dore ko yashakaga ko iyo sanduku imwishyura impanuka isanzwe yari yakoze ari mu modoka ye bwite kandi arimo no mu biruhuko Simbikangwa uwo akaba yari yaracabiranyije iyo mpanuka akayigira impanuka yo mu kazi murumva rero ibyo saba kunzi yazize nkuko bivugwa na James Gasana Kwizera aho zari ministre w'ingabo z'igihugu inyandiko nandikiye rero Major Nsira komeza igira iti kuri Habyarimana Emmanuel James Kwizera Gasana aragira ati yabeshyewe gukorana n'umwanzi mu gihe yari yaritwaye neza mu ntambara yarwanye na FPL mu Mutara mu kwezi kw'ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda James Kwizera Gasana yongeraho kandi ko abo ba ofisiye bose hamwe n'abandi bari muri iyo groupe yari isangiye ibibazo Conseil de guerre yari yarabahanaguyeho icyaha James Gasana ati tariki ya 21 ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri guverinoma yemeye ubusabe bwanjye bwo kugarura mu kazi abasirikare bakuru ofisiye bagera kuri 20 bari barirukanywe mu gisirikare ku maherere abusivement kabone n'ubwo ba minisitiri bakomoka muri MLND bari bararwanyije ubwo busabe bwanjye bikantungura aha nakubutsa ko na James Kwizera Gasana nawe yari umukadiri ukomeye wa MLND ati bikantungura inyandiko yanjye nandikeneretse ndakomeza ngira nti James Gasana Kwizera aravuga ukuntu abakonde bo mu gisirikare OTP bafashwe no kwiheba kubera amavugurura y'icyo gisirikare yari agamije kubaka igisirikare nyagisirikare amavugurura yari arimo no kurenganura abarenganye asobanura kuko kwiheba kwaje gutuma bagerageza guhirika guverinoma abo nyine ba mu kazu abo muri OTP officier du terroir presidentiel nyine nongere mbisubiremo niko niyo magambo akoresha we avuga kazu James Gasana rero avuga ko uko kwiheba kwaje gutuma bagerageza abo ofisiye nyine bagerageza guhirika guverinoma mu gice cya kane aragira ati les conservateurs entrent en phase de désespoir
hagakurikiraho indi nyiti igira iti les officiers OTP veulent renverser le gouvernement. OTP nibutse ko mu mvugo ya James Kwizera Gasana bisobanura originaire du terroir du président. Ibyo opposition yitaga mu byukuri abanyakazu. James Gasana aragira ati ageza aho ngaho nyine kuri iyo myivumbo gatanyo yari igamije guhirika gouvernement aragira ati nyuma yaho ku itariki ya 22 z'ukwakira 1992 abasirikare bakuru batifuzaga impinduka officier conservateur bagerageje kugumura bataillon para y'Ikanombe bibasiye ministre w'intebe nange ubwanjye bagamije guhirika gouvernement abari nyuma y'iryo gerageza ry'umwivumbagatanyo tentative de mutinerie bari bafite icyizere cyo kugumura ibigo byose by'igisirikare bya FAR mu gifaransa agira ngo toutes les unités de FAR ni muri urwo rwego umwe muri bo major neretse wari komanda wa batayo ya police militaire yari ifite icyicaro ikami uwo major neretse yohereje telegram muri eta major aha n'ibigo byose toutes les unités kupierekana uziranenge ampiration ku yo telegram nyine ari ukuri yo telegram ya major ndetse iragira iti abasirikare muri kakami ntibumva na busa icyemezo cya guverinoma cyo gusubiza mu kazi bamwe mu ba officier cyane cyane ko inzego zose zabibajijweho n'inama y'abakomanda b'ibigo abo bose bari baravuze ko batabishyigikiye nta wagombye kwitwaza ko n'inkotanye zigiye kwinjizwa mu gisirikare kuko zo zibikesha kuba zarakoresheje imbaraga za gisirikare kandi icyemezo kivanga n'ingabo ry'ingabo kikaba kidahanagura ikireba abavangwe muri FAR kugeza amagingwa ya ntihagaragara ibikorwa biteguwe byerekana uburakari turatangazwa ariko ko buri gihe iyo hatangiye kugaragara ituze quiétude mu bafare guverinoma yihutira koherezamo igikoresho gihungabanya soucoupe déstabilisatrice shuti muduteze amatwi rero ngiyo byo namwandikiye mwibutsa iyo ni telegram yaneretse Emmanuel tariki ya 22 ukwakira 1992 ariho umusirikare muto asaba ibigo kugumuka ngo bajye kuhirika guverinoma. Inyandiko rero yanjye irakomeza igira iti ngiyo rero ya telegram nibukijwe n'umuofisiye nibukijwe n'umuofisiye uno munsi mu masaa sita. Mpereho nibariza abasoma ino nyandiko aho weneretse ukura rwose imbaraga zo gushinja abantu ibyo mwangije muri FAR no mu zindi nzego z'u Rwanda ubwonko bwanyu buhumanye wowe n'abandi bagome bo muri MNDCD rwose ubanza butarangwa n'ikitwa isoni mu kugana ku musozo w'ino nyandiko reka nifashishe ibyanditse ku ipaji ya 166 y'igitabo cya James Kwizera Gasana aho yambika ubusa wowe neretse nabo mwari mufatanije igikorwa cyo kugumura igisirikare iragira iti byaragaragaye ko ba ofisiye bari bateguye uwo ni James Gasana mu gitabo cye ku ipaji ya 166 byaragaragaye ko ba ofisiye bari bateguye imyivumbagatanyo bari bafite icyo bapfa na bagenzi babo bagombaga gusubizwa muri FAR urugero ni major neretse mbere yo kujyana abo ba ofisiye mwibohero mu 1990 major neretse yari yaragiye abanza kubacuza subtilize amafaranga menshi muri abo ba ofisiye bacujwe harimo Emmanuel Habyarimana Lieutenant Colonel Nsengiyumva yafungishije Major Mutambuka ku maherere anayobora iyicarubozo rya Major Sabakunzi igihe yatabwaga muri yombi
nyuma yuko FPR ifunguye imiryango ya prizo yo mu Ruhengeri muri Mutarama 1991 kandi we yari yaranze gukurikira muri kuyikurikira muri Uganda gukurikira abo bari bagabye igitero muri Uganda ahubwo akishyikiriza ubutegetsi gusubiza ku kazi abo basirikare rero byari biteye ipfunwe kuko ababashinje bashoboraga kwicara ku ntebe z'abashinjwa nsubiremo gusubiza ku kazi abo basirikare rero byari biteye ipfunwe kuko ababashinje bashoboraga kwicara ku ntebe z'abashinjwa ikindi kandi bamwe muri ba ofisiye OTP basiganwaga n'igihe course contre la montre bagamije kurokora imyanya yabo kubera ko bari bazi ko nari nkimara gutahura abari banditse tract ya CDR narangije iyo nyandiko nandikeneretse rero ngira nti biracyaza ndangiza nanzura ngira nti ngaho rero komeza usaze imigeri wibeshya cyane ko uzatuma dutakaza umurego wo kwerekana ukuri ku mateka mabi ya MNDCD yahumanyije FAR ikorekana u Rwanda ntegereje ko uvuze induru utwerera James Kwizera Gasana kuba umunyanduga wangurunuka bakiga n'ibindi bitakaragasi udahwema kuvubura turi kumwe Joseph Ngarambe tariki ya 22 kwa gatatu 2021 ahangaha ndangije mu byukuri ari mu rwenya narangije wari mu byukuri rwenya ntekereje kuvuza induru twerage mutse Gasana kuba umunyenduga wangurunuka bakiga kuko je mutse Gasana ni umukiga nyako w'ibyumba akabaye n'umwemerende akabaye wo nyine nifashishije mu kwandikira niretse uwo nguwo murumva ko nakoresheje rwose zafe ibimenyetso bigaragara by'uko yarateye by'uko ubwo butegetsi bwari buteye nkoresheje nyine ubwo buhamya buri mu gitabo cya James Kwizera Gasana wategetse ingabo z'igihugu n'ibindi bintu byinshi cyane wari uzi neza cyane imikorere y'u Rwanda rwa Habyarimana Six bere rero roye byinshi mvuze kuri ino kuri izo nyandiko nyandagaziza neretse izo nyanditswe nkuko abatwumvise abo wazisomye bazumvise ibyo byose byerekana ishusho y'abari bategetse inzira bwo bafara dore ko neretse mbisubiremo uwo neretse uwo mbisubiremo we yanagomba kuba ari intangarugero nk'umukuru wa kakami ya polisi militaire Polisi militaire rero nibutse rwose ko polisi militaire ikintu gikomeye cyane. Polisi militaire iyo ngiyo neretse yahawe n'akazu akiri incuke y'umwofisiye ubundi n'urwego rwari rushinzwe umutekano n'ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko mu nzira bwoba FAR. N'urwego rwari rushinzwe discipline mu basirikare no mu bajandarume. Urwo rwego rwashoboraga gufata gufunga no gukora dosiye ku musirikare uyu n'uyu yaba mu rwego rutoya cyangwa rukuru kimwe no gukora imirimo inyuranye isaba ubushobozi no kuba intangarugero nka biriya byo guherekeza escort amakamyo atwaye amasasu n'ibirirwa bigiye ku rugamba guherekeza gukora za escort z'amafaranga anyuranye babisabwe Aha rero nibutse ko kuvuga ko Major Bamus François Sabakunzi yayobeje abasirikare bari bafite inshingano zikomeye nk'abariya aha ndavuga abari bamuherekeje ntabwo ubundi byumvikana ni gute abasirikare bo muri police militaire bazi neza inshingano zabo bari bamuhaye ngo bamuherekeze igihe gitoya ni gute rero yashoboraga kubayobesha akabajyana gutera ikigo groupe ya gendarmerie y'Rwamagana aha rero ngira ngo buri wese arumva ko ikinyoma cyane retse kinyagisha abo basirikare n'abantu babaga bafite amasomo imyitozo
n'inshingano ziri hejuru cyane zibabashisha kuba bajya mu gukora amadosiye abandi basirikare bazi neza uko igisirikare gikora. Kuvuga rero ngo saba kunzi yarabayobeje mbisubiremo ni cya kinyuma rwose kinyagisha. Reka nibutse ko kino kiganiro turimo ari ikiganiro igice cya mbere cy'ikiganiro twahaye inyito nshya urugamba nyakuri rw'inzira bwa fa igice rero cyacyo cya mbere turakomeje. Muvandimwe Sixbert, igisubizo cya kabiri nifuza guhaneretse ni ubutumwa bwa General, igikubiye mu butumwa bwa General BM Emmanuel Habyarimana. Muri ubwo butumwa akaba yarasubizaga nako yarihanizaga Major BM Emmanuel Neretse, aha akaba yarabikoreye kuri radio umwe tariki ya 29 ukwa 11 2020. General BM Emmanuel Habyarimana uriya nawe watotejwe akiri komanda aratunga agatoki incompetence mu buyobozi bwa FAR inzira bwoba no kugundira byatumye nyine hatabaho kutyaza ubushobozi kubaka ubushobozi mu bayobozi kugundira twibutse nyine iriya myaka n'imyaniko ba Habyarimana bamaze ku isonga ry'ubuyobozi bw'ingabo bungirijwe n'umuntu umwe muri iyo myaka irenga 20 witwa Serubuga. Ibyo umuntu yabyibutse ati incompetence niko Habyarimana avuga mu buyobozi bwa fari inzira bwoba kugundira nabyo biterwa n'iyo incompetence kuko utizeye aragundira. Simbitindaho rwose nagira ngo aze kubyivugira General BM Habyarimana Emmanuel abyivugire ahagira ati yabwira Neretse yamwihaniza ati Neretse tuziranye kuva za 1971 ntiwagatinyutse kwirengagiza ibyamunzwe FAR nka incompetence yabyaye kugundira. Akongera akamubwira ati rwose ntimukabeshye ntabwo mwatewe mutunguwe nk'uko Perezida Habyarimana yabivuze nyuma gato y'uko inkotanyi zateye u Rwanda. Akavuga ati Neretse yaranzwe no gufungira ubusa no gucuza amafaranga ba ofisiye akazu kamushumurije. Ibyo byose muraza kubyumva rwose muri ubwo buhamya bwa Habyarimana mumwumva mu majwi ye. Ati gutungurwa rwose aribo baneretse bategekaga byose ati uko gutungurwa ubundi kuvuza iki ko ari mwe mwategekaga byose mwari mwarikubiye byose ati ahubwo mwafashe urwitwazo rwo gufunga ba ofisiye no kubacuza utwabo. Urumva rero ko rwose atarye ndi maho ngaho General Emmanuel Habyarimana abwiraneretse amwihaniza ati arakarangiza avuga ati Neretse rwose narekeye kwihandagaza mu mafuti amahano mwakoze niwabwira nyuma ya kudeta mu 1973 nimugira ubutwari bwo gusaba imbabazi nko kuvuga nyine yuko ikibagenza n'uyu munsi ari ukugira ngo bakomeze gupfukirana amahano bakoreye abanyapolitike bo ku ngoma ya Kayibanda na bagenzi be mu by'ukuri abanyapolitike baturukaga mu cyo bise Nduga mu majyepfo y'igihugu. Ati ngiye byibahora mu mutwe mugakomeza kubeshya nimwibohure mugira ubutwari bwo kwemera ibyo mwakoze mujye gusaba imbabazi. Nagira ngo rero noneho dushyireho amajwi ya Habyarimana arivugira ngiye ndumva nabandeke. Icyo kintu ndabwira Neretse uyu munsi ndamubwira yo kugitiki
kandi neretse aziko ndamuzi kuva muri 70 nari mwengira ngo yansanze mu ishuri muri ecole normale mu ayende byumba twabanye nk'imyaka 3 ngira ngo aranzi nanye ndamuzi no muri SM twabanye nk'imyaka ijya kuba nk'iyo aranzi nanye ndamuzi mu kazi ko yakoze ndakuzi niba azikarite zanye na defo zanye nanye nzise ni zose ariko nge sinibaza impamvu nge simbona ko ari we watinyutse kuzafata biriya bintu akandika ngo ba ofisi abantu ngo ntabwo ari ba ofisi kandi buri gihe ukabona yikiriza ku bantu bamwe kubera ko bateme ibitekerezo runaka arabizi ko ingorane twakomeje kugira turi tuba muri yarume duhangana arabizi ariko kubera ko yari kuri kote yabari kwibere buri gihe ubonasaba kuvuga ko twebwe abatari muri iyo kote ntacyo ngo yavuze ngo les officiers ngo ko inconscient inconscient no kuvuga mu byukuri mu kinyarwanda narigira ngo iki ba officiers bibicucu ni agatinyuka kabyandika kuri nge namubaza nti ko twavugaga ko analyse twakoze twerekana ibyatumye arume ya le phare bidashobora guhangana n'ibibazo uko bibite uko byabikwiye twarabyerekanye tubabwira ko icya mbere harimo incompetence incompetence yatewe n'uko bafasha abantu bamwe bakaguma ku butegetsi kandi bagahora bumva ko bagomba kubwiharira bakaba bati dushatse ko haboneka abandi bantu bakuri biba yibi twavaho bagahora bavuga ngo ni nabyo biri bya za kudeta no kwica abantu abo twavugaga bazagitaramana nibyo byari ni incompetence abantu incompetent bakavuga ati ntabwo tuzakora inite nini nkuko nabivuze ubushyize ntabwo tuzakora tuzatuma abantu bose bagira experience mu gisirikare ntituzatuma abantu bose basobanukirwa n'ibibaho kuko bazatuvanaho iyo ni incompetence umuntu utari incompetent yifuza yuko abandi batera imbere byaba ngombwa we abo yaforumye bakanamusimbura umuntu ni no manque de patriotisme ko nukwireba gusa ntibavuga ati iki gihugu ni cy'abanyarwanda bose ni incompetence siribaza rero bo igihe ibyo byose byabaga bya incompetence bari bazi ko igihugu kizaregerwa nande igihe bicaga abantu baba ofisi benshi muri 1975 bari bazi ko kizaregerwa nande ba igihe bariya bari sinde bahanganaga nabo batoroka abandi bafungwa na bakanyari ngo bagenda bari bazi ko igihugu kizarengerwa nande n'abandi benshi nabo arabazi muri 90 igihugu cyaterwa aho wabonye ibitero yitunguwe none se gutera gitunguwe niyo bitumuje mu banyarwanda ba ofisi ukabirara mu gafata bose ukajya gufunga mwari gutunguwe mwese mwagomba kubiganiraho ahabwa akosa ari mukayakosora niba yari ahari ari mu bana yakoraga bonyine se bo ko bari bahari ibyitso wenda barabifashe byari nk'icumi 20 abari basigaye wandi bose ko aribo bategekaga za unité zose parakomando komando polisi militeri batayodoro byose ko aribo babitegekaga kuki batarengiye u Rwanda rukarinda kugera hari ariko buri gihe agatinyuka azi ko ariwe wirwaga zunguruka ari gufata ba ofisi ajyana mu minyururu abambika ubusa wari ufite amafaranga yahembwa bayatwara ubwo arabona ari we credite credible wo kuvuga ngo ni competent ngo niwe conscient kurusha abandi agatinyuka akabivuga kuriya ntabwo ari byo agomba gusubiza umutima hasi akareka bira byo kurezona kuriya by'ibikino akamenya ko ikibazo cy'u Rwanda gikomeye kiri abanyarwanda avuga ko azi ubwenge naye simpaka ko azi ubwenge yari izi koko yarangije SM yagiye muri ecole du Gere yarayirangije nabikoreshe mu buryo bwiza ariko yo kuvuga ngo abantu nose twe ko twizeyo kuki avuga ngo turi ibicucu katizi yizeyo nizeyo n'abandi benshi bizeyo bamutambuka bizeyo kuki avuga ko ari ibicucu kubera ko
muri 92 twanditsira Ricardo Byumba twandikira president tumusobanurira ibibazo by'u Rwanda uko biteye kuki batamubwiye bati ibyo abantu bavuga nibyo irahari nubazongera isome kuki twandika declaration yo kukigeme tuvuga tuti nyabureka ibintu byagenda gutya batabigize kuki za sitre za perintre kutwandika kandi yuko yazisomaga atagendaga ngo bwire abo bashebuja avuga arengera n'uyu munsi kwabwira ati mureke dukore ibi kugeza naho batera kuri ka gitumba hari abasirikari 10 kandi baranyuze ngo bateye batungwa harimo bizi ibyo nyibyo akabirengaho agahora avuga buri munsi ngo ofisiye kompetan ngo banaka banaka ikindi agomba kwikuramo ku Rwanda n'urw'abanyarwanda bose sindibaza igituma yumva yabakunda u Rwanda kurusha abandi nabyo yagombye kubyibazaho icyo akora igituma u Rwanda ruba rwiza ni igiki cyangwa yakoze cyatuma buri munsi ahora yidaga ngo ba ofisiye ngo banaba ngo ba ofisiye banaba twa ibyo twakoze byose twabikoze en conscience niba twaragiye gufatanya na FPR muri 1994 amasezerano y'Arusha president Habyarimana afite icyo yavuzeho yavuze yashyigikira avuga asaba abantu bose kuzayubahiriza yari president w'u Rwanda abandi niba baraje ibyo byose bimaze kubaka wati noneho mureke turebe uko twakora guverinoma tugukora ibi n'ibi yagombye tukabyitabira kandi twari tuzi ko dushobora no kubigoma hari bagenzi bacu babiguyemo naho se navuga eske ni byo en conscience tavuga yesimva ko wende wagiye akigendera yabaye en conscience nubwo wabaho n'ibiki byose ariko wagumye aho ngahangarira bira ibibazo akaje mu bigogwe akazamuka sa iriya misozi yose akayiterera rimwe na rimwe ari muri za ambiscade akavuga ngo ribo ngo en conscience kawa ibyo bintu umugabo witwa Neretse n'abafatanya nabo abagomba kubicikaho bakabireka nabo ari abandi nabo bakomeza kudakemura kiriya kibazo cyo muri 73 na nyuma yaho bagafata ubugabo bwa gitwari bakagenda bakavuga bati dore ibintu byarabaye dusabye abasigaye imiryango imbabazi none mureke dutangire ubundi gushya nibwo ubugabo ryo bizakiza u Rwanda Muvandimwe Sixbert namwe inshuti mukomeje kumva ikiganiro urugamba nyakuri rw'inzirabwoba FAR igice cya mbere nyuma ibyo bisubizo bibiri bisobanutse ibisubizo bishingiye kuri za facts ibimenyetso byabayeho byerekana ukuri aha ndavuga igisubizo cyanjye nabasomye ni cya General Emmanuel Habyarimana twumvise mu majwi nyuma y'ibyo rero reka dukomeze ikiganiro aho buri wese ari bwumve ibindi bisubizo byivugira ibindi bisubizo kuri Neretse byivugira harimo n'ibisubizo bivuye noneho mu nyandiko ze inyandiko za Neretse cyangwa se bivuye mu kanwa ke twiyemeje rero gukubitira ikinyoma cy'imfubyi za Habyarimana kugikubitira ku karubanda turi bwumve rero ubuhamya ni ko umuntu yabyita nuhubwa inyandiko ze ibyo yivugiye ubwe bishimangira ibyo twavuze kandi ntabwo ari Neretse wenyine turi bwumvishe n'izindi mfubyi za Habyarimana aha navuga nk'ubakorana bya hafi nubwo we atarangwa n'ikinywa upfura gikeya Gaspard Musabyimana cyangwa se undi munyakazu ariko ayobutsa kandi kazuka FPR Inkotanyi ari we Albert Rukerantare abo bose rero murabyumva mu kanya rwose nibutse ko tugomba gukomeza gukubitira ku karubanda ibinyoma by'abiyisi mfubyi za Habyarimana bidatandukanye n'iby'ingoma iganje ya FPR DMI Kagame reka rero rwose nkomeze nsoma aho mu gitabo cya Emmanuel Neretse yemeza ko tutatewe dutunguwe
kandi ko Habyarimana yaranzwe perezida Habyarimana yaranzwe n'ubuhumyi muri politike ku kibazo cy'impunzi z'abanyarwanda ubuhumyi muri politike yo namagambo yaneretse nkuko muri ubyumve aha ngiye kwifashisha igitabo yanditse igitabo Emmanuel yanditse Emmanuel neretse nako yanditse mu mwaka w'ibihumbi 2010 hashize imyaka 11 igitabo yise Grandeur et décadence des forces armées rwandaises iki gitabo cyasohowe muri mu nzu Source du Nil ya mugenzi we mu nwanyi we Shimamungwe Eugene ibyo rero ngiye kubasomera mu kanya rwose biri ku page ya 58 ni page ya 59 mwiyumvire reka mbanze isome mu gifaransa mbisome uko biri mu gifaransa noneho ngerageze kubisemura hatagira yo nduvuga ngo namusemurie nabi ndabajya bisoma mu gifaransa uko yabyanditse noneho ngerageze no kubisobanura mu kinyarwanda aragira ati ku page ya 58 aragera kuri Kaguta Museveni Yoweri Kaguta Museveni akavuga ati sa rébellion bénéficia de la part du Rwanda des soutiens significatifs. Pourtant, Obote n'avait pas manqué de faire remarquer que le Rwanda commettait là une grave erreur en soutenant Museveni. Le président Obote provoqua d'ailleurs une crise ouverte avec le Rwanda en chassant des milliers de rwandophones. En quelques jours, plus de 40 000 réfugiés étaient entassés dans le camp de Kibondo au Mutara, actuelle province de l'Est. Arakomeza agira ati l'autre erreur politique que commit le régime de Habyarimana à l'occasion de cette crise des réfugiés fut la façon dont le gouvernement rwandais a géré le problème. Le gouvernement décida en effet que la plupart de ces réfugiés qui se disaient rwandais retournent en Ouganda. Nous sommes alors en 1982. Les réfugiés rwandais franchissent de nouveau la frontière pour aller s'entasser dans des camps en Ouganda, notamment celui de Nakivale. Mais ce ne sont que de vieilles personnes qui se réinstallent dans ces camps ougandais. Tous les jeunes, hommes ou femmes, rejoindront les rangs de la NRA de Yoweri Museveni. Voilà comment, par cécité politique, le gouvernement rwandais a jeté des milliers de jeunes Tutsis dans les bras de Museveni au tout début de sa rébellion. Il va les utiliser pour prendre le pouvoir à Kampala 4 ans plus tard, 1986, et les lâchera ensuite sur le Rwanda pour le conquérir en 1994. Une Emmanuel Neretse, grandeur de Mugitawake, grandeur et décadence des forces armées rwandaises, qui page Yamangutanum Nan Mangutanikin, Mangutanum Nan et Mangutanikin de Yego. Et Njera Jere, qui se moura Mokinya Rwanda, Ahongaho, Ajizati. Urwanda Rwaha ingabozayo Yoweri Kaguta Museveni, ubufasha bugaragara. Kabone n'ubwo Obote yari yaraburiye Rwanda. Rukoze ikosa rikomeye cyane grave erreur rushyigikira Yoweri Museveni kubera ibyo ndetse Obote yatumye habaho krizi ikomeye mu Rwanda biturutse ku kwirukana ibihumbi by'abanyarwanda mu minsi mikeya gusa ibihumbi birenga 40 byari bimaze kwirundanya mu nkambi ya Kibondo ho mu Mutara intara y'uburengerazuba muri kino gihe Emmanuel Neretse yakomeza muri icyo gitabo cyagira ati irindi kosa rya politike ryakozwe n'ingoma ya Habyarimana mu gihe cy'iyo krize yari ikomotse kuri uko kwirukanwa kw'impunzi z'abanyarwanda iryo kosa ryagaragajwe n'ukuntu guverinoma yacunze icyo kibazo cy'impunzi koko rero guverinoma yafashe icyemezo cyo gusubiza muri Uganda izo mpunzi kandi zaravugaga ko ari abanyarwanda. Neretse akomeza agira ati icyo gihe hari mwaka w'1942. Impunzi zambukijwe umupaka zijya kwirundanya mu zindi nkambi zo muri Uganda harimo inkambi ya Nakivale. Ari kuroye
abari birundanyije aho mu nkambi zo muri Uganda antase n'abari abasaza abari abakuze naho abari bakiri batoya abahungu kimwe n'abakobwa abo bose bahise birukira mu gisirikare cya Yoweri Museveni nguko ukuntu bitewe n'ubuhumyi bwo muri politique société politique guverinoma y'u Rwanda yaroshye urubyiruko rw'abatutsi mu maboko ya Museveni wari ugitangira urugamba ari gushyamba urwo rubyiruko nirwo yakoresheje mu gufata ubutegetsi Kampala nyuma y'imyaka ine gusa 1986-1986 Museveni wo azano kurushumuriza u Rwanda aho rwafashe ubutegetsi mu mwaka w'1994 aha rero nshuti zaradishakwe mwiyumviye neza amagambo ya Neretse yanditse muri icyo gitabo cye Grande Redécadence sinagifashe mutwe Grande Redécadence des Forces Armées Rwandaises yiyandikiye muri 2010 urumva ukuntu yivugiye ati ubuhumyi bwa politique société politique ya Habyarimana ya guverinoma ya Habyarimana atatri muri 1942 aho ngaho ayo ni amagambo ya Neretse bisubiremo umuntu rero akaba yakwibaza tese none Neretse mu 1942 hari opposition ku mwami uganje Habyarimana yari iriho umuntu akaba yabaza impfubyi ya Habyarimana professeur Auriane Nizeyimana agira ati muri uwo mwaka w'1942 hari opposition ku mwami uganje Habyarimana yari iriho aha rwose nshuti mu duteze amatwi ntabwo nkabije iyo mvuga ko Habyarimana yari umwami uganje Habyarimana Juvenal yari perezida wa Repubulika ari perezida fondateur wa Muvoma MLND ari ministre ushinzwe ingabo ari chef wa état major ya yinzira bwoba FARC na gendarmerie ari perezida w'inama nkuru y'ubucamanza ibyo nibagiye mu mbabarire yari umwami uganje none rero Neretse ati ibyo byose kubona inkotanyi zaraduteye kandi ubutera turiye ni ukubera ubuhumyi bwa politique société politique bwa gouvernement gouvernement ariyo bowe nande ni na wari uyoboraga n'inama z'abaministre nyine ni wari na ministre w'intebe Habyarimana ubu ngubu ibyo nabyo yari afite n'ibindi byinshi rero nagira ngo nibutse Neretse ko bwo we yiyandikiye ko Habyarimana ari impumyi muri politique yiyandikiye ko ari impumyi muri politique impumyi mu buyobozi yakoreshaga impumyi muri politique yakoreshaga mu buyobozi bwe bamwungirije akoresha izindi impumyi nka Serubuga twavuze na Neretse izindi impumyi mu byukuri umuntu ntayakabije ko Habyarimana nyine yari impumyi politique iyo ni amagambo ya Neretse impumyi politique yari yizihiwe n'ubuhumyi mu byukuri abatangabuhamya rero babivuga ukabatuka wowe Neretse ukabatuka bushumba ubatukira iki uretse urwango n'uburere bukeye uradutukaje na 6 bene musanga mfuru gatuka radio yacu gatuka baje kuyivugiraho mu byukuri rero ubwo se ntiruhutuka nuko kuboko kwawe kwanditse ibi bintu bivuga yuko Habyarimana ari impumyi ya politique utanga ingingo zirizo muri icyo gitabo cyawe ubwo cyanditse mu gifaransa nyine ugira ngo werekane ko wize ko ari byo ukora bizima yubyanditse mu gifaransa ariko wagira mu kinyarwanda ugakora amahano ukavuga ibintu biri munsi y'abantu abanyarwanda bakunze kwita ngo ni ibitutsi nk'ibyo bashumba reka rero dukomeze tukumva noneho Neretse twumva Neretse uwo nguwo noneho mu magambo naho mu kiganiro yagiranye na Musabyimana kuri radio nyine y'impfubyi za Habyarimana radio inkingi aho basobanuraga uko iyo guverinoma y'impumyi ya politiki ya Habyarimana ya namagambo rwose nkomeza gukoresha ariko yavuzwe muri cyo gitabo cya Neretse na Neretse Neretse rero ibyo tugiye kumva noneho babivuga mu magambo naho we na Musabyimana basobanura ko iyo guverinoma y'impumyi ya politiki ya Habyarimana
basobanura uko yifashe FPR inkotanyi yafashije nkuko mwabyumvise iteye idatunguranye na busa ku itariki ya mbere ukwakira 1990 hari aho nyine mugiye kumva rwose neretse Emmanuel imfubyi ya Habyarimana nibutse ko iyo mfubyi ya Habyarimana intambara igitangira yari Major BM ari na commander wa police militaire PM murumvuye mugiye kumva rero mu majwi aho Musabyimana abaza niba inkotanyi zaratangiye gutegura gutera u Rwanda zikimara gufata ubutegetsi muri Uganda mu mwaka w'1946 amubaza ariko mu byukuri amubaza nka mwarimu amubaza ibyazi none neretse akabisubiramo ko nyine bari babizi akabivuga nyine nkuko yavuze muri kiya gitabo cye ndetse akongeraho n'ibindi bintu benshi tutari tunuza avuga ati dore cyangwa kanabitwibutsa ati dore nko muri 1997 uwitwa John Karuranga yamenye ibanga ati baramuzirika kuko yari yamenye ibanga ati gusa tabategetsi kugeza hejuru kuri Habyarimana bari bazi ibyo bitero byakobanje kugabwa n'inkotanyi kuva muri Uganda nyine zigifasha zigifata ubutegetsi zifasha yo mu civile akavuga twose ati turibuka ibyo bitero byabanjije nyine biza kureba neza uko twifashe niba ingabo ducunga neza ubusugire bw'igihugu ati twose turi wonineereza ati turibuka ibyo bitero twese twarabikurikiye ariko yo bya twabivuga twebwe cyangwa byavugwa na n'abatanga buhamya bacu nk'abasaba kunzi akavubura ibitutsi muraza kumva handi nyine Musabyimana mubaza ati Musabyimana nibutse ko nawe yari umuyobozi ukomeye cyane mu biro bishinzwe iperereza aha mubaza nyine aho nawe amusubiza nako uko neretse narabanza akavuga ariko akambuga ati nawe ariko ibyo nibagi wabivuga kuko ati kuko ari ubizi Musabyimana yari agashimangira ko habayeho kuko bitero byinshi mbere y'icyo ku itariki ya mbere kwakira 1990 ati ibyo bitero by'iterabwoba byinshi cyane mu Rwanda mu Mutare imbere n'imbere mu gihugu akavuga ko tubitari imbere mu gihugu gusa ko byari no hagati mu gihugu reka rero ntabatindiye mwumva amajwi y'abo bantu bazi neza ibyabaye ariko nyine bashaka nyine gukubita ikinyoma aho ngaho bakongera bagahuruza abantu baza kubafasha kubeshya reka mwumve rero ibyo bivugiye ubwabo ntabatindiye zimaze rero gushinga umutwa wa FPR ubwo ziteguye intambara ese zitegura intambara umuntu buriya yavuga ko bafashe ubutegetsi 1996 mu Bugande batangira gutegura intambara 1997 kuko ndibuka ko 1997 ariho uriya witwa John Karuranga yatangiye kuvuga ati tumaze gushyiraho umutwe uzatera igihugu ndetse tugafata ubutegetsi mu Rwanda icyo gihe uribuka ko mu bataza amateka ya FPR John Karuranga baramufunze bamuramuzambya kugeza igihe bavuga bati wamenye ibanga kugeza igihe FPR inkotanyi yashatse no kumwicira mufunga ariko amahanga aramukiza icyo gihe ngira ngo ni Croix Rouge cyangwa Amnesty International yamukijije imukura mu Bugande iramujyana kuva icyo gihe rero batangiye ngira ngo nabyo ibikorwa by'iterabwoba none hari ko babyerekeza mu Rwanda sinzi niba nibeshya neretse oya nibyo rwose ubwo bategura intambara batangiye ibikorwa by'iterabwoba mu byo bita guerre psychologique mu gika cyayo cyo kwangisha cyo gutera abaturage ubwoba cyangwa byashoboka bakanabangisha ubutegetsi buriho naho batabangisha ubutegetsi buriho bakabupfobya mu maso y'abo baturage ibyo bikorwa rero byatangiye bagitegura ibitero ariko birakomeza noneho birenga urugero nyine intambara bamaze gutera intambara ihari reka tubanzirize mbere bataratera ibyo bikorwa by'iterabwoba nari imaze kuvuga icyo byari bigamije nuko
kubwira abaturage bati nta mutekano mufite kandi niba mutawufite nuko ubutegetsi buriho budashoboye kandi niba budashoboye bugomba gusimburwa nyamara twebwe twabazanira aho cyangwa bakarega nubwo ubutegetsi bati dore ahubwo nibo bahomereye nabi kandi barishinzwe kuba bungabunga umutekano wanyu. Ni muri urwo rwego rero muri iyo myaka za 1989 cyane cyane wagira gutyo kumva mu Mutara abantu baje bagasahura kuri ka centre commercial ku gasoko yaba ibintu yaba imiti iki cyangwa inka bakambuka umupaka bakagenda i Bugande ubwo abategetsi baho ba burugumesi ba prefe bagatabaza bati haje igitero habaje igitero abategetsi b'i Kigali bakuhereza abantu bagukora nkete bahamara gukora nkete bahareba bagasanga abantu babikoze bambutse umupaka babyambukanye Buganda ubwo nyine bikaje muri bya bindi bya diplomasi bati twaje guhura n'abategetsi b'u Bugande abategetsi bahana imbibi bagahura batenti bizongera yewe bikagera no mu rwego rwo hejuru ba perezida Habyarimana kaje guhura na Museveni abati no nama bandi tuzaje ariko hagataho urumva umuturage niba bamusahuye bamutwaye ikaye ikambuka kandi no mu binyamakuru bya by'inkotanyi bikaba biri kuvuga ati bamerewe nabi hariya mu Mutara bati ni ahubwo abaturage inka zawo ni iki bari kubisahura ati ubutegetsi budashobora no kurengera umutekano w'abaturage. Urumva ko ibyo bikorwa by'iterabwoba biba bifite akamaro muri icyo gihe muri bya bine nise intambara guerre psychologique wenda twakomeza sinzi niba nawe hari ikindi wavugaho wibuka kuri icyo gihe mbere yuko zitere ikaba igitero nyacyo kuko turabyibuka twese twarabikurikiye. Shuti mwumva radio shakwe ikiganiro cyacu cyabaye kirekire tugihagarikiye ahangaha igice cya mbere cy'iki kiganiro tuzakomereza rero ku buhamya bwa majoro BM Nereke Emmanuel Gaspar Musabyimana na Rukera Ntare ndetse tuzanakomereza no ku bundi buhamya bwa na Faustine Twagiramungu n'abandi mu gice cya kabiri. Uyu munsi mwari kumwe na Yozefu Ngarambe wabategura kino kiganiro hamwe na Sixbert Musangamfura kuri mikro muri studio za radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Tubaye tubasezeyeho rero turakomeza mu kiganiro gikurikiraho ikiganiro gifite inyito urugamba nyakuri rw'inzirabwoba igice cya kabiri. Ikiriro kikaba ari igice cya mbere turangije tubararikira igice cya kabiri.